Nkuko bivuze batwongereho iminsi itanu ariko nubwo bayongeye twebwe iyo twari tuzi ni 20 so ibyacu twe twabirangije sade twatanze niyi turiyo niyo twakiriraho imikino n'uriya mukino tuzabakirira hano ubwo na squad mwatanze nyine byararangiye nta wundi mukinyo uziyongeramo eh twamaze kuyitanga nta wenda kuyongeramo kuko abo dufite bose turabafite hano Ogera arimo Ogera aracyakina championa muri Egypt izarangira mu kwa munani nko mu matariki 10 so bivuze yuko adashobora gukinura mu kino cyo kora zakina retura ubwo kuri list ariho ntabwo yajya kuri iriya list kuko iyo list dutanze ikeneye ibyangombwa bitandukanye namwe murabizi zo release leta azirongaza gikina ntabwo twashyiramo data zose ariko iyo dukinye mu kino wa mbere baduha room yo kuzongera gushyiramo abandi bakinye igihe tujye gukina retura nakoze hanyuma pre-season muvuye igisenyi mukinye na muhazi haravugwa ko mushobora no kujya muri Uganda biri confirmed murajya Uganda murakina na yahemaye kipe not yet confirmed koko twagize rubabo twagizeyo ibihe iminsi itari munsi y'icyumweru yadufashije kugira ngo abakinnyi babashe kumenyerana kuko nkuko mwabibonye benshi ni bashyashya muhazi dukinye nayo turanayitsinda ariko ntabwo byagarukiraho Uganda turabiteganya ariko ni tura confirminga ni dukonfirminga turabibagezaho Elijah we ko tutamubona Elijah yari yagiye mu irushanwa ritagenze neza mwigeragezwa ritagenze neza aho agarukiye yafashe break nk'abandi bantu bose ntago akoresha mu kinyo utaruhutse ariko yagarutse ejo nuramukuje ku myitozo uzamubona kandi ndi mikino muteganya
Oh ya sofa tuzakina iyo y'Ubugande nitunahindukira tuzashaka andi makipe dukina nituba tugifitemo room uretse ko dufite na Super Cup n'imisi zaba yagiye kugira ngo dutangire urugendo kare tunazagereyo tunabashe no kuruhuka akabazo kwa nyuma kuki mwatanze Kigali Pere Rwanda rufite stade rwafunguye nziza amahoro mpuzamahanga Pere niyo stade n'ubundi sanswe twakiraho imikino yacu kandi zombi ni stades z'u Rwanda kandi zemewe Murakoze. Teste bakoze nimba koko bashobora kuzagira icyo bafashe ikipe harimo bamwe ko kubona bafite ubushobozi nk'abamediateri n'umwataka wenda nubwo atabashije kwitozanya nabo urabona ko ariko hari karita afite z'abataka ngira ngo rero n'abandi bacu basanzwe batari babonetse uyu munsi nitubongeraho tukongeraho n'abandi bataka njyewe nibaza ko mfite ikipe nziza nta nubwo mfite bwa champion Muhazi yasinyishije abakinnyi b'abanyamahanga ubushize iranagurisha ndetse n'abanyarwanda iragurisha nimwe mu ikipe yungukiye muri season ishize ubu hagiye haravugwa kongera umubare w'abanyamahanga urabona bikwiye igihe cyari iki nyuma y'umwaka umwe babaye batandatu urabona igihe cyari iki ngiki avantage ni iyihe umupira w'u Rwanda uzakora Bon avantage nuko abana b'abanyarwanda bari baratese bazagabanya ubutese nicyo navuga cya mbere ikindi nuko ku rwego rwa karite y'abakinnyi hazagira ikintu cyiyongeraho nabo banyarwanda bashaka gukina bakagira abo bigiraho kuko nabo bari bamaze kuba batesi kurenza nibaza rero ko ari cyo kintu tuzungukira muri championnat izaba ari niyo wasanga ari muhaza ari kuzasanga nayo ifite abakinnyi ariko biterwa nuko abantu bazaba batoranije nyine ariko nibaza ko n'urwego rw'abanyamahanga buri mutoza wese azagenda areba urwego kuko buri mukinnyi ushobora kuba yarusha umunyarwanda nibaza ko ibyo bizatuma nabo banyarwanda hari icyo babigiraho hari indi mikino ya gicuti tuteganya vuba aha hari undi mukino wa gicuti turimo guteganya bishobotse nko ku itariki nk'eshatu turimo gusaba Rayon Sports ko twakina nawo umukino muri urwego rwo kugenda ikina amakipe y'uturere ndumva ariyo turimo kugira amandi kureba nuko twakina n'amagaju tukazahurira nk'imuhanga kugira ngo tuzarebe ko abakinnyi noneho tuzaba twongeyemo koko hari icyo badufasha murakoze cyane